aba police n'abasirikare babo n'abanyarwanda ya ya ikababwirire rimwe kuko mwese ni kimwe yose ni kimwe iyo bihugu byanyu ngo muri babwira ngo ngo murwane intambara murwane intambara y'ibihe bihugu nta bihari bihugu nta bihari bihugu ibihugu bigiye guhehwa yese akora ibishya ntashobora gukorera mu bihugu bimeze gutyo ntibishoboka ntashobora kubikoreramo niyo mpamvu kugira ngo babohereze babohereze uzabaho itegeko ryo kugira ngo mujye ku rugamba azabanza ageyo azabanza agende kurwanirira ibitariho byararangiye byararangiye basirikare mwebwe babana cyane cyane mwavutse nyuma ya 1994 ni mwebwe wapakiye n'ibintu sinzi byari byo wapakiramo ngo ibintu byo gukunda igihugu nta gihugu gihari barababeshye ntabwo ubutaka bwamwe amaraso amaraso akaba yarabuzimagije amaraso yarazimagije amaraso yarazimagije kandi ubushize twasomye 35 33 mu kubara ubutaka bwaranduye igihugu cyaranduye kuvuga ngo igihugu cyaranduye gifite ubwandu igihugu gifite ubwandu icyo nicyo mugiye kurwanirira murarwanirira ikintu gifite ubwandu mwebwe kandi mwebwe imana ibashaka musaba imana ubwenge bwo kwanga kwanga namwe ba mwa abapolisi namwe bana yemwe bana mwebwe bogeje ubwongo bakaba babarunda ibirundo bakabarahiza muri FPR mwanjye bakabahiza muri SNDD mwanjye mubyivaneho kubyivanaho ni ukubyivanaho nyine mwizira murakizwa da murizera Yesu Kristo butegereje ibyo ugiye gukora mu biyaga bigari ugiye kwihesha icyubahiro mpaka mwami Yesu Kristo nashimwe cyane ashyirwe hejuru icyubahiro cyose ni icye ubu n'iteka ryose haleluya nongeye kubasuhuza abavandimwe dusangiye Kristo Yesu dusangira urupfu rwe haleluya tugasangira kuzuka kwe tugasangira ibyo byose kuko ari we byose muri byose ndabasuhuje rero ndabaha ikaze kandi muri uyu mwanya mwiza nanone nongeye kugirirwa ubuntu kugira ngo twumve icyo umwuka abwira abamuteze amatwi namwe bandi namwe gusa mumurebera kugira ngo wenda mwibonere inkuru cyangwa se mugire ukundi bugenda namwe ntawamenya ntawuvumirira arenga ya ubuntu bw'imana namwe bwabageraho kuko natwe bwatugezeho ugira ngo se mwaraturushaga ha ntago mwaturushaga disi nawe wafatwa da uwo nguwo waje gucungura isi kugira ngo umwizera wese atarimbuka foromire nimwe gusa umwizera ntago arimbuka utamwizera kamubayeho uwizera cyangwa ukizera ibindi bintu tutazi iyo biturutse mwaramusuzuguye isi yaramusuzuguye inyuma yawe imubambiye ntiyigeze inemera ko yazutse kuko ntabwo ishobora kumwishurirwa isi iramwica abami bo mu isi baramwica abambaye ibishura baramugambanira abafite ibigofero n'ibikoni bigondoye n'ibikanzu bizerera hasi baramushyira Pilato nibo bamushoreye ibyaha bimaze kumufata erega mwami yatsinzwe n'urubanza hari ibintu mutazi ninde wigeze ababwira ko bamurenganije Kristo Yesu ntabwo yigeze arengana sinzi ukuntu abantu bameze yatsinzwe n'urubanza ku mugaragaro have Yesu yatsinzwe n'urubanza urubanza rwaramutsinze nta ngingo nimwe yigeze aburanisha yaramutsinze yakoze ku isabato yakijije abantu ku isabato biramutsinda yise umwana w'imana biramutsinda yatutse abafarisayo n'abanditsi ko ari ibituro byasize ingo biramutsinda yaravuze ngo yarusenye urusengero ngo akagoroka mu misita biramutsinda yaravuze ngo n'abana b'inshira biramutsinda yaravuze ngo n'abana b'inzoka biramutsinda yatutse babishiposi biramutsinda abambaye ikanzu yarabatutse yababwiye nabi biramutsinda yabatimbaguye mu ihekaru biramutsinda urubanza rwaramutsinze rero urubanza rwaramutsinze yatsinzwe gukatirwa urwo gupfa nicyo cyari kimukwiye amategeko ya Mose yose yari yasiribanze niyo yamwishe baba ni ubwo bayashaka cyane we uguze ikintu ushaka icyo ari cyo hati umubiri wanjye utawurya ntago azajya mu ijuru aratsindwa itegeko rimukatirwa urwo gupfa
ngo mubiri we bakawurya atamaraso yange kandi utayonwa ntagazabona imana eh nanuka zacungurwa eh amaraso Mose yaravuze ko ntagomba kurya amara ya baba Yesu yatsinzwe n'urubanza yatsinzwe n'urubanza Wena kibi yakoze apfira abanyabyaha tumushime n'umukiza yatsinzwe n'urubanza ntabwo bigeze bamurenganya amategeko niko yavugaga yose arayasiribanga amaze kuyica aramwica rakundi uwo ngodi we centre ya byose niho byose bishyikiramo ikijambo rye rivuga Arabanza kanaheruka. Arihagije nta numwe akeneye. Ayayayaya. Uyu munsi ni tariki 25 ukwezi n'ukwa 10 umwaka ni 2022. Reka nongeye mbasuze. Nongeye mbasuze. Iyo sigaye no uretse no kumuvuga ndamutekerezaho gusa mu rukaka. Gusa kumutekerezaho gusa mu ruraka. Nawe urumukomerewe rero. Urumukomerewe ariko. Nimura byumva neza mfite amatangazo mfite amakatangazo yo kubwira abasirikare b'abanyarwanda n'abarundi abapolisi b'abanyarwanda n'abarundi mfite amatangazo yo kubwira abamaneko b'abanyarwanda n'abarundi mfite amatangazo yo kubwira abanyeshuri muri za kaminuza n'abasegonderi amatangazo yo kubwira abamaneko mfite amatangazo ya Mfite amatangazo yo kubwira abangaba barimo kuyobya abantu hari abantu barimo kuyobya hari abantu barimo kuyobya kuko hashobora kugendamo hakayoba n'umwana w'ubugingo ashobora kuyoberamo kuko ibinyoma mwitegure ataba twimwumve n'abuhanuzi nzanye n'amatangazo n'abuhanuzi nzanye nzanye amatangazo nkomereza kuri message y'ubushize Yamaraso agiye kumeneka atarigeze ameneka muri ibi bihugu zacu kuva aho Imana yabishyiriyeho ayo matangazo yonzanye nta bantu nzanye umva abana b'ubugingo muteka amatwi ibihe dusohoyemo turimo nanjye ngo dusohoyemo turimo kuva ibihe bishize birasaba ko wimenyera ijambo wowe ku giti cyawe wowe ijambo Niba batari igihe cyo kutwambura cyo gutwika bibiliya kitari cyagera igihe cyo kuduhiga kitari cyagera igihe cyo kutubuza kuvuga kitari cyagera wewe soma ijambo ryawe ryanditswe n'umwuka ntabwo ryanditswe n'uwo ngo wambagishije guhagarara imbere ntabwo ryanditswe n'uwo ngo ukubeshya biyeshya kugira ngo uture ntabwo aribo baryanditse barababeshya ntabwo aribo bajyana abantu mu ijuru barababeshye iki ni igihe cyo kugira ngo mubabeshyuze no barababeshye amadini yarababeshye ngo zabageza mu ijuru ijuru ryabo ushize nababwiye haryo yabo bikoreye yakuzimu biyandikiye ibyabo bihimbiye yakuzimu ibyo se nibyo ushaka wowe mwana w'ubugingo wowe ku Imana ishaka ko ubavimbere ukabavamo ukabasiba mu buzima bwawe ukongera ugafata Yesu kuko waramutaye ufata abanyedini yego ko ntabwo bibangikana nibo bamwishe bari ureba gusa Baya bivugisha ingingo 30 z'ukuntu umuntu yabona imyenda ingingo 90 z'ukuntu umuntu yajya yagura imodoka ingingo 300 z'ukuntu umuntu yarongora ingingo 100 z'ukuntu umuntu yagura ikote abo ngabo nibo bicishije Yesu abo nibo yahondaguriye umuntu muri ya hekaru umwana w'umuhungu afata umukoba arabakobagura nicyo kibakwiye kubakobagura gusa Arakobagura by'abadandaza arabi mena hasi yo nuko burimo kugenza igihe mwahere ntabwo mushobora kubaha inzu ya data mwebwe ubucuruzi bwarabarenze ubwesikuro bwarabarenze ukunda ubufaranga byarabarenze mugeze naho muzana amashu mu ihekaru koko Niko babagenza mu mitima yanyu bapakiramo amashu n'insenda ni we gusa nta uza babwira ibindi uzaje babwira ngo uke gye noneho hanyuma bigenda gutya nuko noneho ikora korobasi mpereza uzambwira uti ntakiri shakumva ati ntakiri shakumva sura shakumva Yesu Kristo wabambwe agapfa akazuka
ndashaka kumenya aho ibihe bigeze uzamubaza utyo uti ibihe bigeze urabura ngo nikoza kubwira inda igera hari zangu ti ibihe bigeze twifate dute muri kigiye nkaba Kristo avuga ati ati ishe ugomba gukontribua ya kugira ngo twubake umunara w'anyagokuru nyagokuru wanjye akeneye umunara urugomba gutanga ino tatanga ndaguca araguca hese munzi araguca hese uri maze ndatatu twese yakwemeye aguha umwana we Yesu Kristo aragupfira nkanswe takataka araguca hehe araguca ubundi sura mushaka wiki ariko ubundi mushaka wiki abo mvugana nabo barumva bazi ibyo mvuga ubundi uramushaka wiki wongu uwo ko yaturubuye wowe uramushaka wiki ndi gushaka ukuri Yesu kwari wenzira akabukuri akaba n'ubukingo rero muramwize muramwe nashuwa mufite mwabapingayi mwe ibara abapinzi mwabipinga mwe aha mugomba gupingura murapingura kuko murigirira neza ariko ibi bintu bimeze bite Yesu ntabwo ari we mugirira neza Yesu muramugirira neza gute se yibeshejeho yabayeho igihe tutazi kandi azahora witeka ngaho abamarayika bose birwa bavuga ngo arera ibi uko bisimburana ngaho uwo nguwo ungura muhimira iki wowe ikunde utekereze neza ndasaba Imana ngo utekereze neza utekereze iherezo ryawe ubugingo buhoraho bwawe ubuse ubite byawe ese ubundi ubereye wiki ese ubundi bazi ubundi kuki ugomba kubaho kuki ushaka kubaho maziki koko Imana ikomeze kubesha wirwo bica abantu n'utugambo tudafite pfuna rwo ubuntu bwo cyakura bwacokoye bw'imandwa n'imandwa kazi ba nazo zirahari nyinshi cyane akubesheho ngo ukore iki akuramishe ngo ukore iki koko muri iki gihe kigihe kishiraniro kigihe kintambara zo mu mwuka zikomeye zikeneye kurwanywa n'abakamiritse na wowe uracyari ibitenge biracyakukumba hasi Oshoshoshko. Ya abapolisi n'abasirikare babo n'abanyarwanda ya ikababwirire rimwe kuko mwese ni kimwe yose ni kimwe. Ibyo bihugu byanyu ngo muri babwira ngo murwane intambara y'ibihe bihugu ntabihari bihugu ntabihari bihugu. Ibihugu bigiye guhehwa. Yesu arakora ibishya. Ntashobora gukorera mu bihugu bimeze gutyo. Ntibishoboka ntashobora kubikoreramo. Niyo mpamvu kugira ngo babohereze. Uzabaho itegeko ryo kugira ngo mujye ku rugamba azabanza agende kurwanirira ibitariho byararangiye basirikare mwebwe ababana cyane mwavutse nyuma ya 1994 ni mwebwe wapakiyemo ibintu sizi byari byo wapakiramo ngo ibintu byo gukunda igihugu nta gihugu gihari barababeshye ntabwo ubutaka bwamwe amaraso akaba yarabuzimagije amaraso yarazimagije kandi ubushize twasomye 35 33 mu kubara ubutaka bwaranduye igihugu cyaranduye gifite ubwandu icyo nicyo mugiye kurwanirira murarwanirira ikintu gifite ubwandu mwebwe kandi mwebwe Imana ibashaka musaba Imana ubwenge bwo kwanga namwe ba mwabaposimu namwe bana mwebwe bogeje ubwongo bakaba babarunda ibirundo bakabarahiza muri FPL mwanje bakabahiza muri CNDD mwanje mubyivanaho nyine mwizera ryo murakizwa da murizera Yesu Kristo yes kuko nta uri mu bintu nago bishobora gushoboka kuko ko niko kaza mbere yes nabihugu mu rwanda ntabyo byarangiye urundi n'u Rwanda byararangiye Yesu aragomba kurema ibishya muramureba kandi mu minsi mike ararema ibishya nta buhanuzi buhari reka da n'amatangazo gusa n'amatangazo ararema ibishya ararema mu Rwanda rushya araruhi irindi zina ararema mu Burundi bushya niba ari bubuhizi ntago mbizi niyo mpamvu mugomba kwitondera buri mpinduka yose ije mugomba kwitondera abo ngabo barimo kuyobya ngo sinzi ngo iba ngo ari abami kazi iba ngo ari abamori iba ngo ari abamuwabo ntago mbizi ibintu birimo kurangaza abantu mumenye ngo nta butegetsi buri uyu munsi ubutegetsi buriho mu Rwanda no mu Burundi nta na bumwe bwiza buhari bwose buragawa n'ikindi kintu cyose kirimo gufatanya nabwo nacyo kiranduye
gifite ubwandu ni uvuga ngo na teokarasi nikorana na demokarasi demokarasi nikorana na teokarasi ntabwo bishoboka kimwe kigomba kwica ikindi uko niko bimeze kimwe kigomba kwica ikindi Yesu yaravutse Herode aramuhiga uko niko bimeze ntabwo bibangikana ariyo mpamvu bamwishe amaze kuvuga ngo ni umwami Pilato ati ye muhu uvuze ngo iki musore atuvuze ati ndi umwami ahubwo Pilato yarasetse koko cyane Pilato yitera igishura avuga ati ugize ngo iki musore ugize ngo iki uvuze ngo cyane imbere y'inteko ya Kayisari uvuze ngo iki imbere y'abantu bambaye ibishura babayuda uvuze ngo iki ati ndi umwami ndetse n'ikimenyemenye nicyo navukiye hey Pilato ati wakabimenye ko ndi umwami ubwo aho mpagaze anga umuroma rebe mirari avuga ati abayuda rero babandi bishop na apotros babandi baba fo baravugira icyarimwe bati hari ikindi se Pilato we hari ikindi se ko nta wundi mwami mamwizi ntabwo bibangikana kandi koko nibyo mwami Yesu warensinzwe nibyo sinzi ibintu wavugaga koko ibintu waboneka ko ushobora kuvugira ibyo imbere ya repubulika y'abari repubulikani cyangwa abami bapfuye nabi bakakubesha nawe wariyenzaga kugira ngo upfe nakumenya nawe nibyo Kayisari ari Roma Pilato aramuhagarariye Herode mwene wanyu ari hariya hirya arimo umuhungu we yaraguhinze kuvuvuka none ategereje kukwimoka nta defense ufite reka da n'ijuru ryari ce abantu bose bari bakwanze nawe washaka gupfa uti ndi umwami mu gihugu cya Herode Kayisari Roma nta kundi bati nta bindi babiri bangikana ntabo hagomba umwami umwe abaza ibishura n'ibigofero n'ibikoni bigondo yababaza ati bumvise yavuze bati twagwaye raporo ubushize twagwaye ripoti kwananiranye ayo mashaka guteza akaduruvayo yateguye kudeta atoke none mbagara bati gaho mpa umuroma kayi nawe abo ni abayuda abo ni bene wanyu nawe waje wiyahura ngavuga ibintu nawe uzi ko bikwicisha nawe wishe amategeko ubizi ko ari kwica nawe hari ikindi bati ntacyo urubanza ruraciwe itegeko ry'abaheburayo n'abaroma rivuga ko ingingo ya kabiri y'igitabo cy'amanabyaha y'abaroma iravuga ngo buri wese wese umwami agomba gupfa ati ndaje ndi umwami nicyo navukiye kuba umwami kandi yarababwiye kuri disi ati nicyo navukiye none abandi baretetana ngo ubuntu ngo bw'ubusanduku ngo bw'isezerano itari kw'isezerano yihese ako biriya bintu komana abantu barago ngo bakakurikira ngo umuntu ngo ni umwami iri si ikintu tugiye kubona hari umwami ye ibintu imana igiye gukora mu Burundi no mu Rwanda wowe ushobora no kubikoza imitwe y'intoki uzi n'ukuntu bizagenda wowe umuntu akamera ngo umuntu ngo ni umwami abantu bakamukurikira akayobeza benshi bashoboka ni ikibazo gikomeye akabaho ngo n'abakozi b'imana ngo bamukurikira mana yanjye ni ikibazo gikomeye kugeza ubungubu byaba by'i Burundi hari ibigihishe yes ntabwo imana ishobora kubivuga byose kugeza ubungubu byo mu Rwanda hari ibigihishe oh yes ntabwo ishobora kubiranguza nubwo itubwira bike kugira ngo tutamera nk'abandi nyine ngo nta kintu gishobora kuba itakibwiye abagaragu n'abaja bayo b'abahanuzi ntibishoboka kujya kudatungurwa ariko iso reserve hari isaro ibintu igomba gukora ubwayo ariko ntibabwize ukuri mu buri nta mwami no mu Rwanda nawe kugeza ubungubu reka ntibabashuke ngo mwitiranye n'imana no ntabwo ari byo ababimbajije ndabashubije nta mwami uhari mu Burundi nawe ntawuhari azahaba ariko ntawuhari azimikwa ariko ntarimikwa azagaragazwa ariko ntaragaragazwa ibyo ni byo tugiye kurebesha amaso mu minsi mike yes ibindi ni fo ibindi ni ubwandu ibindi ni ibintu byo kuyobya gusa gisubizo cyanyu murakibonye ngize reka no ya reka nimumere neza mubure amaso ku misozi gutabarwa kwanyu kurava ku Uwiteka
Nabwo ashobora gushyiraho ubwami bimeze bitya nabwo bishoboka. Arabihishe byose yarabishe. Kugira ngo azabishye hagaragara mu gihe cyabyo cyavuba vuba cyane vuba. Ariko Yesu yaravuze ngo bambanjirije bose barabajura n'abanyazi. Sinzi nibije jamu muri isi cyangwa bushobora kuri hagaciro. Naho ntabo. Barababeshya abantu barababeshya. Impamvu abantu barimo kubeshya kaniyi. Nuko bashobewe babuza bahumuriza mu ijambo aho bageze bose baravuga ati duhereze. Ahandi ati nge mwami munkurikire, ahandi ati nge perezida ari munkurikire, ahandi ati nge pastori wemewe, ahandi ati nge ndapotre, ndamuzani, ahandi ati nge bishops, mwese ndabayoboye. Kubera nabo utatekerezaga ati masi yarabamaze. Ati Amosi we ubonye iki? Ati mbonye ati masi. Ati hanyuma mbonye ati masi. Iti masi ngabana. Ngo Timasi te ubwo Timasi mana yanjye ye baba we ye ba umva yeah ari byo umuntu atavuga Amosi we ubonye iki mbwira neza iki ubonye ubwa mbere ntago yabyemeye ubwa kabiri Imana irababarira nabwo ubwa gatatu amubaza ati Amosi ubonye iki muri Amosi karindwi eh ati mbonye Timasi. Yeah. Amosi ubonye iki? Mbonye Timasi. Ati dore nzashyira Timasi mu bwoko bwanjye. Mukomana Timasi. Sizongera kubunyura ukundi kandi ingoro za Isaka zizaba imisaka. N'ubuturo bwera bwa Isirayeli buzasenywa kandi nzagurukira inzu ya Yerobowamu yitwaje inkota. Ayi. Timasi yarakindaguye kubita hasi irongerira bagayuru irongerira tanga mana yanjye Timasi tujye gusoma ijambo rikomeye cyane ndimo ndakumurira nicyo kibazo ndimo ndagurumana ya ndagurumana kandi ko ndakomeza ngurumane mpaka yes ngurumane kugira ngo atagira unkomye wese gusha unkomye wese gusha unkomye wese ashi unkomye wese ashi komana handitse ku biyaga bigari ubutaha tuzavuga ibintu bikomeye cyane yes umuhamagaro w'ibiyaga bigari ubutaha kujya noneho hagira igice mbabwira ngo mumere neza mutazagwa mu ruzi mu rwita ibizi ubutaha ako ngubu tugiye gusoma Abatesalonike ba kabiri irya jambo nakunze kurisoma turahera ku murongo wa gatanu tugeze ku wa cumi na kabiri ntimwibuka yuko nababwiye ibyo nkiri kumwe namwe kandi none muzi yuko ikimubuza ari ukugira ngo azahishurwe mu gihe cye kuko amayoberane y'ubugome n'ubu atangiye gukora ariko ntazahishurwa keretse uyabuza ubu akuweho nibwo wa mugome azahishurwa umwami Yesu azicisha umwami Yesu Kristo azicisha umwuka uva mu kanwa ke akamutsembesha kuboneka kukuza kwe ikenda kuza k'uwo mugome kuri mu buryo bwo gukora kwa Satani gufite imbaraga zose n'ibimenyetso n'ibitangaza by'ibinyoma n'ubuhenzi bwose bwo gukiranirwa kubarimbuka umva n'ubuhenzi bwose bwo gukiranirwa kubarimbuka gusa niho ubwo buhenzi buri kuko batemeye gukunda ukuri wowe mwana w'ubugingo rata umva ubwo buhenzi bwose bwo gukiranirwa buri kubarimbuka aha impamvu kuko batemeye gukunda ukuri ngo bakizwe bamaramaze bene imbuto zikwiriye abihane yes umva rero umva cumi n'umwe umurongo nicyo gituma Imana izaboherereza ubushukanyi bukomeye cyane ngo bizere ibinyoma mwumvise ntabwo Imana izo ariyo origine yo gushukana no hari imyuka ibirekereje gusaba akazi icyo mvuze wacyumvise hari imyuka ibirekereje gusaba akazi ko gukora uriya ko yananiranye ngende uriya ko yanze ukuri ngende uriya ko yinangiye ngende se yes iyo myuka isaba akazi witeka hari imyuka isaba akazi wacyumvise icyo hari imyuka irimo gusoma ishaka akazi kuri abo ngabo banze ukuri kuri abo banyamadini bayobya abantu kuri abo ngabo birirwa kuri YouTube gusa
barimo kuvuga ubusa barimo guceza cheza utuntu kurabo ngabo bamari gihe bayobza abantu babahamisha mwisi mwambare neza murye neza ubake neza ubeho neza ubongore neza mubyare neza mutware neza muguri modoka neza muguri ndege neza ubeho neza cheze neza muririmbe neza muguri byuma neza mubake neza nibyo ibyo ngibyo bibahamisha mwisi buri kintu cyose kiguhamisha mwisi kitarimo kuku mwisi nshaka kuvuga ningiye urwandiko rwa Yohana ruvuga ngo isi irashirana no kwifuza kwayo isi iyi mushaka kumerera mongo neza irashirana no kwifuza kwayo murashirana rero kuko nawe uri muri uko kwifuza usi turajya byo kuko njye gituma imana izabohereza ubushukanyi bukomeye cyane ngo bizere ibinyoma kugira ngo abatize iby'ukuri bose bakishimira gukiranirwa bacirwe biteka ngaho ubwo ngo ni njyewe ubivuze sinzi uko mumeze kuki ukuri kuri hano mutakwemera kuki jambo kuri jambo mutabyemera kuki iyo bazanye ibinyoma ariho muhomboka mukabikurikira kubera iki yumva oya Yes, arababaza ni mumusubize kuki abantu bababeshya ibinyoma mukagenda cyane kugira ngo ubuhanuzi busohore kugira ngo ya magambo yavuze asohore disi ngo inzira irafunganye ndakimenye inzira irafunganye koko ntabwo ushobora kwinjiranamo n'amamodoka n'amahoteli y'intambara na bombardier F-16 n'ubusanduku ngo bw'isezerano n'utuntu bw'ibintu by'ibishura n'ibikoni n'ibintu bipfuye nabi by'ubwofero byo kuzimu n'ibintu by'ibikweto n'ibintu by'ibintu sinzi ibyo ari byo ngo winjiremo ni wo mutima wawe wuzuyemo ubwibone bw'ahantu ntuzuri hejuru iriya arimo ngo gushaka kureshya n'iyamuremye n'uwamuremye cyangwa musumbe ibyitiriro ubwami byose ni ukurangaza abantu nitonde cyane nababwiye ko nta demokarasi ntabwo imana ishobora kugira ikintu kizima kera ishyiraho muri iyi kavaga ntibishoboka none se ego mani n'umusazi se yanyweye kore no kimwe kigomba kuba imbata y'ikindi nawe babwiye kare ni impamvu bisubiyemo nuko mwiyambure nta mpamvu yo gupfana n'abagome ahubwo ariwe mwabana abana bo muri universite abana bo mu masegonderi mwarahindaye ya ndahiro yitwa rupfu muyikureho umuntu kuyikuraho biroroshye ya magambo wavuze nk'uko niyo dukizwa twatura agakiza kakaba karinjiye ukawakiriye yesu mu kwizera na biriya ni ibintu by'umwuka ayo magambo yawe niyo arema ongera uyakoreshe uyikure uvuge uti shwi ndakwiyambuye ntabwo ndi gikenya ntabwo nzapfira efuperi na no byiyambure abari mu mashuri abari mu kazi hari aba ntabwo narangiza reka nsoreze kuri abo mu bintu ngo byo gusengera igihugu no kugira ngo mbahe viziyo y'igihugu yuko imana ishakaga igihugu muri za 2007 hari abasore batanu bishyizeho abasore batanu shenge bashaka impinduka ngo kuko igihugu gikira rwose kikaba paradizo hari abasore bose babaye abagabo bose bararongoye bafite n'abana yiwe nuko disi ya ntabwo byari gukunda nari mbizi rega burya mbere koko bitari gukunda ntacyo byari gutanga mama ntacyo byari gutanga ndasaba imana ngo nzasange bariho kubera ko yiwe hari umwe wavuze kugira ngo u Rwanda rupfe ngo yapfa mbere mana we nukuri ibyo bintu uraba utarabyumvise kuko ndashaka kumubona ndashaka kumurebesha amaso kugira ngo mvugane n'abari urubyiruko abakoze jenoside bari urubyiruko bari mu ngando ziduha niba hari uzanyumva muri ruriya rubyiruko uriya mugoroba iduha igihe nazaga kubigisha iduha niba hari uwaba yari muri ziriya ngando mu babineri bakoze jenoside abarashwe aba bakuru bashutse ngo bakore jenoside ari abana bato babineri niba hari urimo cyangwa barimo ni ukuri uzareba uko wambona kugira ngo mvugane nawe hanyuma ndagira ngo mitangazo aba egizekitifu aba bita abagitifu b'imirenge twahuriye kagugu muri iriya gahunda imana ikababwira ibintu muramenye niba hari watatiye kiriya gihango uwiteka imana yari yamubwiye
aba executive wa muri cyo gihe yewe ari nchora no kwamanuka harabo nibuka sinshaka kuvuga imirenge bari bayoboya ariko mubyibuke cyane niba hari uzumva ubutumwa muri abo ba executive azanshake yes kuki imana yavuze ngo intambara zizaba muri bino bihugu zigiye kuba isi yose itabyitayo ngo isi yose nayo izabihuze ndongera mbisubiremo ko ntabwo twa tuzi ko koroni zaze abantu bose mu nzu agapfukamunwa nta kindi nta kindi none turagira ngo ubuze igihugu cyava mu byacyo kikajya mu by'abandi ariko Imana iratangaje koko ngo buri wese azaba yihugiyeho akora ko kandi buri wese azaba yihugiyeho nko muri iki gihe buri wese azaba yihugiyeho buri wese azaba yihugiyeho buri wese nkuko bari bari gukomanga ku mutima bavuga uti mwami Yesu numvise ijambo ryawe byatuza kanwa kuko wizeye byatuza kanwa ndakwakiriye ni wowe mwami wenyine mbabarira ibyaha byanjye ibyo nzi nibyo ntazi ibyo nibuka nibyo nibuka yewe mvana mu kuzimu nyandukura mu kuzimu nyandukura mu gitabo cy'ukuzimu gitabo cy'urupfu unyandike mu gitabo rero cy'ubugingo mbaye umwana w'imana kuko nizeye ko wamfiriye wamenye amaraso mana data ndagushimira kwa Yesu ndahindukiye mbaye wawe ubuziraherezo ndakwizeye kugira ngo niwerekanwa nzase nawe niwe mucunguzi niwe mukiza wanjye umwami wanjye bwite mu izina rya Yesu amen urakoze mana urakoze kubwawa ngawa bigeje umutima bakatuzakano unukubikora nuko bikora mana nuko bikora ubu bikaba birakoretse kurago nago bigombera ngo indege zize bombardier twizi ibintu biye kizunguzungu no nukwizera ubu bikaba karabaye buka mwakiri agakiza muri mwe agakiza ni Yesu Kristo bacu msiyo urakoze mana kugaba ngaba abangaba bakijwe nk'abakuwe mu muriro haleluya urakoze cyo ni cyawe Kristo mwijuru ngo nibyo byonyine nibi byonyine ngo bavugirize impundu ibindi kuri bo nitakataka ibindi iyo umwana w'umuntu akumbisa amavi hasi akakira umwami Yesu Kristo mu bugingo bwe mwijuru ngo niho bavuga bati uruweruwera ibindi ntabwo ngo biheshe Imana icyubahiro ngo amazungu aheshe kwa heshe Imana icyubahiro di ariko muzi kudenigra ngo imodoka nziza iheshe Imana icyubahiro ye tubiraryana ngigisebe ngabana beza ngo baheshe Imana icyubahiro ubarusha ndetse izo uvuga ngo ziheshe Imana icyubahiro uzirusha ndetse kwambara biheshe Imana icyubahiro ubirusha ndetse ubusigiye bahere bambara ku isi yaremwa Imana yahawe icyubahiro gute genda mwebwe rero mwaguye namwe mwebwe mukurikira ibintu sinzi ibyo ari byo umuntu wese ngo yikoreye isano murakurikiye umuntu wese yikoreye yikoreye ibesa ni murakurikiye umuntu yikoreye igitaro murakurikiye yikoreye intara mu mugihe inyuma abuze sinzi ibyo ari byo he abwe ingingo eshanu ngo zishobora gutuma ngo mubaho koko mugakurikira mwebwe mwaguye mwebwe mudashaka ijambo mwebwe mupfukame hasi mbwira Imana muti turagarushe dutabare twarayobye sishyano twarayobye ego ngo hari n'abakorera ko Imana bari bukimenyetso di mugarukire mu ijambo neza mwongere murigemo mubaze umwuka w'Imana icyo gukora wara urakoze Imana kubwawe aba bari abakozi bawe sinzi bakurikira ibitaro n'intara bababarire nkuko imbabazi zawe nyinshi zingana ziracyahari ariko uraza kuzifunga buri kintu cyose kigira igihe cyacyo uraza kuzifunga abazikerosheje bose bazahebe ba ndagushimira kuri abangaba nabo bagarutse ngo bakuwe mu muriro bari baragiye simbizi bagire neza ubakire ubasubiranye mu izina rya Yesu mwuka wera kane kazi kawe ko gukomeza guhishura n'abandi n'abazumva ubutumwa bose mu izina rya Yesu Kristo urakoze mwana icyubahiro ni cyawe
kuri aba bene data bagarutse eh bagarutse bagomba kugaruka cy'ubutumwa bubereyeho ndashima imana kubwo barimo gukizwa amina ndashima imana kubwo barimo gukizwa muri iki gihe kubera ubutumwa bwiza bw'ubwami yes bakomeze bakizwe mwa bukawe uri muri akora akazi gakomeye ndagushimiye cyane ndagushimiye kandi komeze ukoreremo cyane kandi komeze umbwire n'ibindi byinshi ukore n'ibindi byinshi muri iki haleluya ndakuragiza buri kimwe cyose ndakuragiza abanjye n'ibyanjye amina ndakwereka abasoda abashuwe baya n'ingabo ingabo za Kristo ingabo za bayoboke bahishuwe tujuke haleluya hirashira tori minsi irashira dutabara ubu twese twe gukererwa dutyo abasoda bashuwe manu bandindire undirira imiryango yabo haleluya haleluya abamba mfite kuri WhatsApp bamfite kuri YouTube bantuka bagira gute bavuga ibigambo yo ubunuga bageraho ngese barandushaga niko yibwira nabo buzabagereho mu izina rya Yesu ubarinde ubahagakiza urinde imiryango yabo dutegereje